n'igihe twicaye nk'uku Imana ni nziza n'abari hanze hari bari kutwumva birashoboka Imana nziza. Imana ishimwe, ndabona no mu miryango ndi kubareberamo. Reka dushime Imana yabanye natwe muri uyu munsi, ikaduhaye amahirwe akomeye cyane yo guterana. Imana ihabwe icyubahiro. Tekereza ko uwaje aje gushaka ijambo ry'Imana araricura. Dufite umunsi mukuru uteganijwe muri 2027 mu kwezi kwa 9, akaba ari isabukuru yateganirijwe aho tuzaba twizihiza imyaka 2000 umukiza abatijwe. Ni muri urwo rwego rero ni ukwishimira iyo nsinzi. Buri muntu wese arasabwa kubigiramo uruhare kugira ngo abone impano yaho umukiza. Uyu munsi wa none niyo gahunda yapanzwe, kandi ikigisho tugiye kurebera hamwe nagiteguriye iyi gahunda. Ubundi hari ikibazo gikomeye kigeze kibazwa umubwirizabutumwa. Ubundi ni wowe kibazo cyangwa igisubizo. Kuva aho Yesu agiriye mu ijuru atanga inshingano akararikira abantu bose kujya mu murimo we kugira ngo haboneke abakizwa, mbese umaze kumugarurira abantu bangahe? Mu gihe twegereje rero imperuka, reka nje namwe tugire ubushake muri uyu murimo w'Imana Data wa twese. Ikigisho cy'uyu munsi gishingiye mu gitabo cy'umuhanuzi Yona. Igitabo cy'umuhanuzi Yona, hereye igice cyaho cya mbere, turashobora kugenda dutekereza uyu Yona nk'umubwirizabutumwa wahawe inshingano n'Imana, wahamagawe n'Imana kugira ngo aje mu murimo, mbese yawugiyemo ate? Ariko ubundi waba uri ikibazo cyangwa uri igisubizo? Igitabo cya Yona nge ubwanjye nkibonamo amasomo ageze ku 10 ashobora kudufasha kongera kuzirikana icyo yaduhamagaye idutegerejeho muri iyi minsi twegereje isabukuru y'imyaka 2000 umukiza amaze abatijwe. Hari ikibazo gikomeye, ariko ubundi icyo ni ikibazo gikomeye cyabajijwe umuntu. Urebye nko mu gitabo cya Yona, niba mwahageze mu gice cya mbere ku murongo wa 8, turabona ikibazo kimwe kirimo ibibazo byinshi. Umurongo wa 8 ni ikibazo cyabajijwe umubwirizabutumwa, akibajijwe n'abapagani, akibajijwe n'abantu batizera. Iki kibazo kirimo ibibazo 5. Iki kibazo barakimubajije ku murongo wa 8, bahera ko baramubaza bati, tubwire utumye dutezwe ibi byago, ukora murimo ki, uraturuka he, uwo mu kihe gihugu, uri bwoko ki? Iki ni ikibazo cyabajijwe Yona. Ariko ubundi Yona kugira ngo abazwe iki kibazo byari byagenze gute? Iyo urebye neza usanga Yona nk'umubwirizabutumwa wari wahamagawe n'Imana ngo aje mu murimo w'Imana, yagombaga kunyura ngo ahunge Uwiteka, ahunge inzira imujyana i Ninive, ahubwo yafashe iyindi imwerekeza i Tarushishi
kugira ngo agereyo rero yagombaga kunyura mu bwato. Nuko Yona ageze mu bwato, ni ubwato bwarimo abapagani, ni ubwato bwarimo abantu batizeraga Imana, ni ubwato bwarimo abantu basengaga ibigirwamana. Maze Yona we aramanuka ageze mu bwato ajya hasi. Yona wari ahunze inshingano Imana yari imuhamagariye, maze aramanuka ajya mu bwato, ntiyicara aho abantu bashobora kureba neza, aramanuka ajya hasi. Ageze hasi maze araryama, maze arasinzira. Ni umubwirizabutumwa, ijuru rirahangayitse, rikeneye abo rituma mu murimo w'Imana. Uwo ryari ritumiye we aramanutse, ageze hasi agenza gute? Arasinzira. Yona arasinziye. Hanyuma kuko Imana itashakaga yuko Yona asinzira, Mana yahise yerekana uburyo igomba kumukangura. Ariko muri uko kumukangura rero, abantu bari aho barabazanya, ninde nyirabayazana w'ibi bibazo? Reka mbabwire, ubufindo bwaje gufata Yona ko ari we nyirabayazana w'ibiki. Bambonye ko Yona ari we nyirabayazana w'ibibazo, kandi Yona ubwe yasinziye. Baramubajije ikibazo kimwe kirimo bitanu. Tubwire, uwo utumye dutezwa ibi byago, ukora murimo ki? Uraturuka hehe? Uri mu kihe gihugu? Ariko ubundi uri bwoko ki? Igihe iki kibazo bakikubajije, mbese wagisubiza vuba? Ubundi uri bwoko ki wowe nyirabayazana? Ubundi uraturuka hehe? Uri mu kihe gihugu? Ukora murimo ki? Isomo rya mbere ni ikibazo. Isomo rya kabiri nabonye muri iki gitekerezo, igihe twibagiwe abo turi bo, ntituba tukinyuze inzira yayo, bityo nta no kudutekereza ko tuzasohoza umugambi Imana idushakaho, kuko twamaze kwibagirwa abo tugenze gute, abo turi bo. Icyo uwadutoranije mu bandi abadutegerejeho tuba twakibagiwe, ariko ubundi icyo abadutegerejeho bakagombye kutubonamo ntibakitubonamo. Ahubwo icyo abo turi kumwe, abo tubana n'abadutegerejeho batubona ngwiki. Iyo twibagiwe abo turi bo, icyo bibyara ni kimwe, ni uko tukamanuka, ndetse ntitumanuka gusa, tukarusha abandi bose n'abapagani bakicara ahagaragara. Twebwe kuko twibagiwe abo turi bo, turamanuka tukajya ikuzimu, hanyuma tugasigara turiho ku izina, abantu bakibaza abo turi bo, naho kumbi turiho tutagenze gute, tutariho, bitewe n'uko twamaze kwibagirwa abo turi bo. Yona arasinzira. Isomo rya gatatu nabonye mu gitabo cya Yona. Tunarisanga hariya ku murongo wa 2, ni mu gice cya mbere. Imana irabwira ngo ibwira Nowa, haguruka uje i Nineve, wa murwa munini uwuburire, kuko ibyaha byabo byarundanijwe bikagera imbere yanjye. Imana ifite ikibazo. Imana ihangayikishwa n'ubwoko bwayo, bitewe n'uko ibyaha byabo byarazamutse bigera mu ijuru, kandi umubwiriza watoranijwe ni Pastor Yona. Uyu mubwiriza butumwa wagombaga kujya kubwiriza ahawe inshingano n'Imana, arayikora, mbese ntabwo arayikora. Nowa ahitamo kutayikora. Mu yandi magambo, uyu mubwiriza yari afite inshingano yo kujya kuburira. Yagombaga kujya kuburira uyu murwa wa Ninive, uyu muhanuzi,
yagombaga guhatwa akumva ikibazo kiremereye gihangayikishije ijuru magaze akaje mu murimo. Ahandi ni hamwe nigeze mbibona aho Imana yahamagaye muri ubu buryo, no mu itangiro mwabihasanga, ariko mukomeze mufate igitabo cya Yona mu itangiro cya 12. niyo Imana yahamagaye Aburahamu, irahamagara iti haguruka ugende ujye runaka unkorere ibi n'ibi, kandi Imana iramubwira iti nzaguhindura ubwoko bugenze gute. Uyu Aburahamu arahamagarwa aragenda, ariko Yona mu guhamagarwa kwe ntabwo yabihaye agaciro, ahubwo Yona yafashe inzira imujyana ahatari heza. Isomo rya gatatu rero ni ikibazo cyari gihangayikishije ijuru, kandi Imana yari ikeneye uwo yatuma. Uwo yahisemo gutuma ni Yona. Isomo rya 4 mbona mu gitabo cya Yona ndisanga ku murongo wa 3. Ariko Yona arahaguruka ngo acike i Tarishishi, ahunga Uwiteka, amanukana i Yopa, abona inguge ijya i Tarishishi, maze Yona atanga ihoro ajya mu nguge ngo ajyane n'abandi i Tarishishi, ahungende noneho Uwiteka. Abantu bazi guhunga, mbese wahunga Uwiteka? Si ubundi wamuhungira hehe? Reka mbabwire, mu kirere arahari no ku isi arahari. Erega data no munsi y'isi agenze gute? Aho turi kumugira gutya ndebe, gira gutya ndebe, nzi yuko hari ubushuhe, kandi mugire gutya ndebe, mugire gutya ndebe, mugire gutya ndebe. Aha, uwo nguwo wasinziye mubwira haguruke, gusa ntarusona. Urugamye uri ahantu hashushe none urugufurura sha, niwongera turabonana. Uyu mubwiriza Yona Imana iramuhamagaye, kuko hariya i Ninive hari ubwoko bw'Imana, abahungu b'Imana n'abakobwa b'Imana bagiye gupfira mu byaha. None uw'Imana yahamagaye ni Yona ngo aje kuburira ubwoko bw'Imana. Yona aho kubyemera ni isomo rya 3, aho kugira ngo agende aje i Ninive, ahubwo ni uguhitamo kwa Yona. Yona ahitamo kumanuka yerekeje i Tarishishi. Ngaho tekereza wowe nshuti yanjye uri aha ngaha, i Tarishishi hawe hameze hate? None se ugeze mu nzira yerekeza i Tarishishi, aho kugira ngo werekeze i Ninive, ni ngombwa nge namwe ngo tuje muri uyu murimo w'ivugabutumwa, tugira abo twagarurira ku Mukiza, kugira ngo Yesu nagaruka azasange hari abo twagenze gute, twamukirije. Yona yerekeza i Tarishishi, Yona arahunga. Ariko ubundi abantu benshi bifuza inshingano zikomeye. Umudiyakoni uri aha ngaha arifuza kuba umukuru w'itorero, kumva ko ariyo nshingano iremereye cyane. Ati ningeraho nzaba ngeze ahantu heza. Kandi n'umukuru w'itorero uri aha ngaha arifuza no kuba umukuru w'itorero wa mbere, kugira ngo noneho ari wuzura abazwa byose. Kandi umukuru w'itorero wa mbere ashobora kuba yifuza inshingano iremereye, akumva yaba pasitoro, ndetse na pasitoro ashobora kumva uwo mwanya utamunyuze, akumva yaba perezida wa firidi, kandi na perezida wa firidi ashobora kumva uwo mwanya utamunyuze, rimwe na rimwe agahangayikira umwanya uri hehe noneho uri hejuru. Abantu benshi bifuza inshingano zikomeye, ariko iyo bazigezemo haba ubwo mu bya mwuka bahenebera bakava naho bari. Utarinjira muri korari aravuga yongera kuba nk'abamuririmbyi, yamara kuyigeramo akagarika ijosi. Utaraba umubwiriza aravuga ngo yongera amahirwe nkabwiriza, nzategura ikibwirizwa nzabemeza. Yamara kugera aha ngaha, aho kugira ngo afate umwanya wo kujya acukumbura mu ijambo ry'Imana, agahugira mu bidafite shinge na rugero.
ubundi haba ubwo misiyo yo gukiza iri torero ryahawe itabafataho. Abantu bakumva iyo misiyo itabareba, bakitiranya itorero n'ahandi hakorerwa bizinesi, bakumva abantu bashobora kubonera izindi nyungu runaka. Nyamara kandi kubaho kw'iri torero ni agakiza k'umuturanyi wawe, ni agakiza ka mugenzi wawe. Niyo mpamvu Imana Data wa twese yadusigiye iri rembo kugira ngo abahungu b'Imana n'abakobwa b'Imana baje binjira ahangaha bahumvira ijambo ry'Imana. Icamba buri muntu wese ngo ahangayikire agakiza ka mugenzi we. Reba Yona, ntiyari mu nkuge imanuka gusa, ahubwo we yari hasi cyane. Yari hasi cyane. Agenza gute? Yibereye ku mugonero agona. Ijuru rirahangayitse, abantu bagiye kurimbuka. Umubwiriza watoranijwe arasinziriye, ntasinziriye neza, ari gufurura, ari kugona. Nyamara kandi ijuru ribona yuko abantu bagiye kugenza gute? Bagiye kurimbuka. Kandi abantu bari mu kaga ko kurimbuka. Uyu Yona arasinziriye, ijuru rirabona yuko ari ngombwa ngo uyu muhamagaro tuwumve neza nk'abizera b'itorero ry'Imana mu matorero atandukanye yateraniye ahangaha. Imana iraguhamagara ngo uhaguruke, ugire abo wakiza, ugire abo waburira, ubagezeho ijambo ry'Imana. Isomo rya 5 mbona mu gitabo cya Yona. Yesu hari icyo yavuze. Yaravuze ngo nimwanga kumva kuvuga n'amabuye azagenza gute? Azavuga. Nimwanga kuvuga n'amabuye azavuga. Koko rero Imana yari yiteguye gukoresha ibyo ari byo byose n'abari bo bose kuko agakiza kacu n'akabagenzi bacu. Reka mbabwire bene wacu, ntabwo Imana ije itsindwa, izatsindwa ku iteka ryose. Nushaka ubyemere, Imana ntitsindwa. Nunabyanga umenye ko Imana idatsindwa. Izakoresha uwo ari we wese, izakoresha n'icyo ari cyo cyose ngo abantu b'Imana bagezweho imiburo. Impamvu nayo yumvikana mu byo Imana yiyambaje. Icya mbere kiri ku murongo wa 4. Maze Uwiteka yohereza umuyaga mwinshi mu nyanja haba ishuheri ikomeye, inkuge yenda kumeneka. Iri somo rerekana yuko Imana yiyambaje umuyaga n'inyanja. Mu gihe umubwiriza wahamagawe ari gusinzira, ari aho ngaho, nyamara Imana kubera ko ihangayikishwa n'agakiza kacu, Imana yiyambaje umuyaga, yiyambaza n'inyanja. Ibyo byose birerekana yuko ibibaho byose biri mu biganza by'Imana Data wa twese. Ikindi cya kabiri Imana yiyambaje ni iki? Ku murongo wa 7. Murongo wa 7 hari icya kabiri Imana yiyambaje. Mu gihe umubwirizabutumwa witwa Yona asinziriye, Imana icya mbere yiyambaje umuyaga, yiyambaza n'inyanja. Cya kabiri Imana yiyambaje ni iki? Bose baravugana bati nimuze dufinde tumenye udutumye duteza ibyago. Nuko barafindura. Ubufindo bwerekana uwitwa nde noneho? Yona. Harya aba bagiye gukora ubufindo ni abakirisito? Ni abaki? N'abapagani. Niyo mpamvu iri somo rivuga ngo nimudashaka kuvuga n'amabuye azagenza gute? N'abapagani bashobora kubwiriza igihe Imana yabonye yuko abo yahamagaye basinziriye. Imana yabahagurutse. Ishobora guhagurutsa abacuruzi bari ahangaha ngo batange amafaranga nk'uko nabyumvishije. Igihe Imana ibona yuko bayafite banza kugenza gute? Banze kuyatanga. Ntabwo Imana itsindwa, ntizanatsindwa by'iteka ryose. Amen. Iri somo muryumve muri uru rwego. Imana yakoresheje abapagani bari mu nkuge, abo Yona ubwe yabonaga yuko batabyerejwe, batabihamagariwe, batazi ngibye, batazi ijambo ry'Imana kuko Yona yaragenze gute? Yarabizi, ariko Imana yarabakoresheje. Imana ihabwa icubahiro.
Somo rya gatatu nanone Imana yakoresheje. Cyambere tubonye ko Imana yambaje umuyaga n'inyanja. Inguge ngo yenda kugenza gute kumeneka. Hanyuma icya kabiri Imana yiyambaje n'abapagani barafinda ngo bamenye nyirabayazana w'ubateje ibyago. Ubufindo bwerekanye witwa Yona ko ari we nyirabayazana w'ibibazo bafite. Hanyuma isomo rya gatatu noneho Imana yiyambaje ni mu gitabo mu gice cya kabiri cy'igitabo cya Yona murongo waho wa mbere. Uwiteka ategeka urufi runini rumira Yona, maze Yona amara mu nda y'urufi iminsi 3 n'amajoro 3. Hari kinanira Imana. Igihe uyu mubwiriza wanze inshingano, igihe bamubazaga urakora iki, uri mu kihe gihugu, uraturuka he, impamvu ibituma dutezwa ibyago, Yona uyu nguyu yerekanye uwo ari we. Hari aho Yona uyu nguyu yavuze ati ndi umuheburayo, nubaha Uwiteka Imana yo mu ijuru. Hanyuma ari kuyubaha, avuga ko ari umuheburayo. Hari benshi bavuga ko ari abadivantiste b'umunsi wa karindwi, ariko bajya kure bagasanga imyitwarire yabo itandukanye n'izina ry'itorero bahisemo kuba muri ryo. Yona yarasinziriye, hanyuma bamukanguye asubiza yuko yubaha Imana, asubiza yuko noneho rero ari n'umuheburayo. Ndetse ku mwanzuro Yona yatanze yaravuze ngo kugira ngo iyi nyanja baturize, muramutse mumfashe mukanjugunya muri aya mazi inyanja yatuza. So ubundi umuntu nagera mu mazi arabaho? Ni urupfu. Yavugaga neza ati aho kugira ngo nje Ninive icyaruta nuko nagenza gute, nuko napfa. Reka mbabwire bene wacu, dusabwe iki ngiki nuko buri muntu wese uje mu murimo w'Imana Data wa twese n'imbaraga ze zose, kugira ngo abantu b'Imana biteguye gutaha ijuru bazaritahe. Ariko bazaritahe ubifitemo uruhare, nanjye mbifitemo uruhare. Urufi rero, ariko kuba Imana yakoresheje urufi, hari isomo navanyemo rivuga ngo umenye neza ko burya Imana ishobora kwikorera uyu murimo utanahari. Byashoboka? Bityo rero mbese kuko dukwiriye kumva ari uko tugeze mu nda y'urufi. Uyu munsi wa none nta mpamvu yuko washirwa mu nda y'ifi ngo wumve, ariko Imana yarategetse. Mutekereze umubwiriza butumwa wanze kukininiwe, niya nababwira tumva, noneho nimusikate musubira inyuma. Hari ibyo nahunze inshingano, nahunze umuhamagaro, nimukate twerekeze ininiwe. Tekereza yuko iyi nyanja yari gatuza, ariko aravuga tumva nuko ndapfa njyenyine, ariko bariya bose basaga 120 bapfe bashire. Niko Yona yabitekereje. Bityo rero Yona ageze mu nda y'ifi, reka nambabwire ngo nta handi Imana itakwigishiriza umuntu wayo. No mu nda y'ifi umuntu yakwigiramo, ariko iyi fi ntabwo nzi izina ryayo, ariko ntekereza yuko nimwe mu mafi manini aba mu nyanja. Aho Imana yabonye ko Yona yamaramaje gupfa, kandi Imana ihangayikishwa n'agakiza ka Yona n'akabo bari mu mvuge n'akabaturage b'Ninive, Imana irategeka. Ntabwo nzi muri iyo nyanja aho bari bageze, ariko birivuga ko hari umuhengeri batagishoboye gusubira ku nkombe ngo bikunde. Hanyuma Imana ihagurutsa ifi,
Imana irategeka ngo guhumbya ifi yari yamaze kugera bugufi bw'inkuge. Igihe Yona yasabaga ati nimunjugunye muri iyi nyanja irabatura. Birumvikana yuko Yona yari azi ko ari we nyirabayazana w'ikibazo. Igihe bamuteruraga rero ngo bamujugunye, ifi yari yasamye we. Yona mu kumanuka yamanukanye umujinya, ndapfuye birarangiye. Ariko na bariya nabo bazagenza gute? Bazarimuka. Mu kumanuka we yikubita mu kintu cy'ikibindi mwa. Iki kibindi kikubisemo Yohana maze kirafunga. Yona agiye kumva ari mu kintu atazi garukiye, yakubitaho agakubita ku magufa, yakubitaho agakubita ku magufa, maze iki gifi ewa nuko mutari gukireba mwa kikamuzenguruka nawe wanze kumva neza. Ariko ubwo wangeze muri buze kumva. Imana yakontorolaga iyo evenema yibereye mu ijuru rwanda. Imana ihabwa icyubahiro. Noneho Yona ari mu nda y'ifi, uyu mubwiriza Yona icyambu uyu munsi wa none ngo umutima wo muri Yona Imana iwuhambe. Nje nawe tuciye mu murimo w'Imana data wa twese tugira aho tugarura ku mukiza. Yona ageze mu nda y'ifi, ntabwo nzi amasaha yamazemo ngo atangire kumva, abona ntari gupfa ashaka gupfa. Arafata isiko none yageze mu nda y'ifi. Imana irategeka. Tekereza yuko mu nda y'ifi, sinzi ko Yona yahumekaga, ntabwo mbizi, ntabwo nari mpari. Ariko Yohana ngo nitugera mu ijuru tuzajya kwiga ubwenge. Muri ubwo bwenge tuzamenya ibyinshi twibazaga muri ubu buzima tutashoboye gusobanukirwa. Buriya dushobora no kuzabaza Yohana atubwire Yohana wabaye mu nda y'ifi iminsi 3 yagenze gute? Ariko ubundi wumvaga umeze ute? Yona muri iyo nda y'ifi uko yahumekaga ni gahunda y'ijuru inshuti zanje. Ahumekera mu nda y'iki? Hajya buriya Yona yongeye gutekera ibirya ngo birye mu nda y'ifi bararya. Yona yabonye uburinzi bukomeye cyane. Bimwe mu byagombaga kumuhitana biri mu nda y'ifi Imana yarabivanyeho, maze ururenda n'ibindi byose byuzura mu bwanwa. Imitatu sinakubwira, imyenda yenda sinakubwira. Igifi kiramuzerera nawe iminsi 3 yose ari mu nda y'iki? Abonye yuko gufata gipfuye ari mu nda y'ifi, maze asubiza agatima impembero, amenya yuko yataye inshingano. Yibuka Imana data wa twese. Urwo kuyibuka nshuti yanjye. Ariko nababwiye ngo nta mpamvu yuko twakumva tugeze mu nda y'iki? Y'urufi. No, ntabwo bikwiriye. Uyu munsi wa none ucumba ijwi ry'Imana, ja mu murimo w'Imana data wa twese. Ushaka abantu bangaye byibuze umuntu umwe umugorere kuri Yesu Kristo. Yona nguyu ku murongo wa 11 igice cya 2 cya Yona murongo wa 11. Noneho kuko Yona yaragize gusenga, asengera mu nda y'ifi, noneho Imana iramwumva. Ku murongo wa 11 maze Imana irategeka. Itegeka ngo nuko Uwiteka ategeka urufi runini ruruka Yona imusozi. Amaze mukangahira nawe yarakubititse 3 umuntu w'umugabo ari mu nda y'ifi. Maze iki gifi nuko mutari gukireba kigenda kiyongera we. Yona nta yandi mahitamo, kiramuzenguruka nawe. Aho cyagiye kumuruka ni mu marembo yarindiwe, maze kihageze wana we kirasama kiramuruka. Yona asosoka mu nda y'iki? Ari wowe ukareba icyo uvuyemo wakireba. Tekereza yuko Yona yararibye ubwoba buraza. Ariko nyine n'umubwiza niwe wataye inshingano. Yagombaga akumva ari mu nda y'iki? Mu nda y'urufi.
Yona ava mu nda y'urufi, Yona arasohoka. Ariko ubundi nubwo twaba twaragiye kure cyane, nitugarura agatima tukongera tukumva uyu muhamagaro, tukumva umuhangayiko Imana ihangayikishijwe n'agakiza k'abantu, nje namwe tukagaruka aho twaba twarageze hose, Imana izatwakira. Imana ihabwe icubahiro. Uyu munsi rero wowe uri mutera intambwe usubira inyuma, garukira aho ngaho ugaruke ku murongo. Imana ihabwe icubahiro. Ubundi umugambi wari uwuhe? Muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 12, uwa 15, wa 16, umugambi wari uyu. Yona ngo arabasubiza ati nimunterure munjugunye mu nyanja nayirabaturize, kuko nzi yuko iyi shuheri yabateye ari nje ibahora. Umurongo wa 13, ariko ngo abagabo baragasha cyane ngo basubire hakurya umusozi, ariko ntibabibasha kuko inyanja yiyongeraga ndetse izikuka ikababuza. Umurongo wa 16, maze abo bagabo baherako umurongo wabo wa 16, ariko wa 15 haje tubona nuko baterura Yona bamujugunya mu nyanja, inyanja iratuza. Imana ihabwe icubahiro. N'ikibazo gikemutse, nyirabayazana gikenya gipfuye, inyanja iratuza. None inyanja imaze gutuza, umurongo wa 16, maze babagabo baherako batinya Uwiteka cyane, bamutambira igitambo, bahiga n'imihigo. Imana ihabwe icubahiro. Abatambye ibitambo ni bantu ki? N'abapagani. Nimwanga kuja muri uyu murimo, abapagani bazawujamo neza kandi intsinzi y'Imana izaboneka. Imana ihabwe icubahiro. Abapagani babonye inyanja ituje baravuga bati koko Uwiteka niwe Mana, batamba ibitambo, bahiga n'imihigo, baravuga bati nutugeza hakurya bwira mugenzi wawe uti ndakwerekeza ku murimo w'Imana Data wa twese. Ngaho mumbwirire di uti ndakwerekeza ku murimo w'Imana. Ngaho shamubwire aje mu murimo w'Imana. Mwayikoze si? Imana ihabwe icubahiro. Tujye mu murimo w'Imana Data wa twese. Noneho rero babagabo babonye inyanja ituje, kuko nyirabayazana yamaze kubavamo. Turi kumwe handi igikenya cyamaze kuja hasi, ntibazi ko canapfuye, ariko inyanja iratuza. Noneho barabavuga batumva ni ukuri Uwiteka niwe Mana, batamba ibitambo, bahiga n'imihigo, baravuga ngo nitugera hakurya Imana tuzakorera uretse iriya Mana y'uriya mugabo Yona. Bahita no gukorera iyo Mana. Imana ihabwe icubahiro. Umugambi w'Imana rero muri iyi mirongo mbabwiye wari uw'agakiza. Akambere ni agakiza ka Yona, aka kabiri ni agakiza kabo yari kumwe nabo, gatatu ni agakiza k'abaturage b'Ininiwe. Imana ashaka kubakiza rero nshuti yanjye, niyo mpamvu inyanja yatuje, kandi aba nabo baravuga bati nta yindi Mana tuzakorera. Isomo rya 6 mbona mu gitabo cya Yona. Noneho rero muri Yona igice cya 3 umurongo wa 1 n'uwa 2, Yona agarurirwa icyizere. Umurongo wa 1, maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yona ubwa kabiri. Ubwa kangahe? Ubwa mbere yagiyeyo cyangwa ntiyagiyeyo? Ubwa mbere yaranze, amaze kumva neza ari mu nda y'ifi, igifu kimaze kumuruka, maze Imana iravuga iti ntihahandisha, nubwo wanze kunajyayo unaragenza gute? Unarajyayo. Noneho agarurira icyizere. Noneho maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yona bwa kabiri, riramubwira riti haguruka uje i Nineve, wa murwa munini, uburire imiburo nzakubwira. Ari wowe nka Yona wakwanga? Wakwangara? Yona agiye kuva mu murimo, arawujamo ameze ati agarura icyizere. Mu yandi magambo, za nshingano nizo zasubiwemo. Haguruka ugende uburire. Yagomba guhaguruka akaja i Ninive, turi kumwe hari, yagerayo akababurira imiburo Imana izamubwira. Ngaho rero wowe nanje reka tubonereho kwibaza inshuro Imana tugoragoje ikaduhamagara.
burya niba Imana iguhamagaye uje mu murimo uwujemo neza. Kuba yenda ijuru ryashimye ko nza kubana namwe, Imana ihabwe icubahiro. Kwari kugira ngo mbagezeho aya makuru meza nshuti zanjye, ngo muje mu murimo w'Imana Data wa twese, kandi ubwo mwahamagawe nanjye ngahamagarwa, reka tuwujemo neza, dukore umurimo w'Imana urangire, maze dutahe iwacu. Za nshingano nizi: haguruka ugende uburire. Ngaho rero reka nanjye namwe tubonera kwibaza inshu Imana tugoragoje, ikatwongerera igihe cyo kubaho, ikaduha amahirwe yo kwimurirwa ahandi, ikaduha amahirwe yo kubwiriza ikigizwa nk'iki ngiki, ikaduha amahirwe yo gutega amatwi. Ntidusinzire ntidusinzire. Reba ayo mahirwe Imana ibiduhaye, ikatwongerera no kurama abandi bagenze gute, abandi bapfuye. Niyo mpamvu harya ubundi Imana ibidukorera iraduciki, si ukutwingingira kuzicarana n'intwari za Yesu. Naco Imana igushakaho iravuga iti nuja mu murimo wanje ntabwo ukorera ubusa, ibihembo birahari, tuzicarana n'intwari ndetse na Yesu. Iri ni isomo rikomeye cyane. Imana iburira Yona iti nanone haguruka, ni ku nshuro ya kabiri. None se Yona arabwiriza ate? Icyo ni isomo rya karindwi mbona muri iki cyigisho. Ni ikibwirizwa cy'impuruza. Ikibwirizwa cy'iki? Impuruza. Nicyo kibwirizwa cy'impuruza. Pastor Yona agiye kubwiriza. Arabwiriza ate? Ku murongo waho noneho wa 4, Yona atangira kuja mu mudugudu, ararangurura, aravuga ati hasigaye iminsi 40 Ninewe hakarimbuka. Cyo ni kibwirizwa kitari kibwirizwa. Yagombaga nta humure ryari ririmo murani mahari, nta n'inzira yo gukeye yarigenze gute, yari ihari. No, mwewe hasigaye iyi minsi 40 mwese mudapfa mugenze gute, mushire. Kibwirizwa Yona, kibwirizwa cy'impuruza. Ubona wese umurimo w'uwanga. Burya abantu baravuze ngo uvoma yanga nguvoma ibiroha. Mwandi magambo ariko kuva Yona yararanguruye ni ikizima. Nicyo kizima muri kitabo cya Yona tubonamo no gupfa no gukira kwa Ninive. Rero icyari gikenewe nta kindi ni ukurangurura kutajenjetse. Kibwirizwa cya Yona nta humure namba ririmo, ntaryo. Si umuburo ahubwo ni itangazo ritangariza Ninive ko nyuma y'iminsi 40 bazagenza gute, bazarimbuka bose bagashira. Ibyo rero nishibye cyari giteye bitandukanye n'umuhamagayiko w'Imana Data wa twese. Hari abashobora gukora izi nshingano Imana iba yazibahaye kubera akazi, atari umuhangayiko basangiye n'Imana. Kibwirizwa cya Yona rero gitandukanye n'ikibwirizwa cya Daniyeli. Noneho rero Yona yakoze ahantu hato cyane. Ntabwo Yona yakoze Ninive yose, ahubwo yakoze ahantu hatoya. Bibiliya irambwira ngo ku murongo waho wa 3 w'igice cya 3, nuko Yona arahaguruka aje Nineve kuko Uwiteka yamutegetse. Kandi Nineve wari umurwa munini cyane, kuwuzenguruka rwari urugendo rw'iminsi 3. Urugendo rw'iminsi ngahe? Yagombaga kuruzenguruka urugendo rw'iminsi 3, akababwiriza ababwira ko mu minsi 40 nibatiyana bazagenza gute, bazarimbuka. Yona ntabwo yakoze aho hose ngo hagende iminsi 3, ahubwo Yona yakoze ahangana hate. Noneho rero umurongo wa 4, nuko Yona atangira kuja muri uwo mudugudu, agenda urugendo rw'umunsi umwe. Mu yandi magambo niba muzi imibare neza, buriya Yona yakoze umurimo aharesha hati 1/3 cyagomba kugenda gute, ukubwiriza. Iyo mbwiriza mba numva nabagezaho ijambo ry'Imana, ngo iby'Imana yampaye kumenya ndibagezeho. Ntasarara kazi yake Imana irabizi. Niwo murimo Imana yampamagariye, ngomba kubwiriza. Bwira mugenzi wawe uti kwifurije Isabato nziza, mubwire gutyo. Kandi amabwiriza nayo ni itangazo ngiye gutanga. Urongera kureba hasi
ntabwo turongera kumvika ibyumba kimwe. Nimwicare neza, nenda gusoza. Ndamutse nsoje utabyumvishije rero wowe utahanye ubufasha. Usuri ngo ucuye ubusa wese uragira buno bushuhe ugacura ubusa ukwifuza se uri gufurura shahu abana benda kuvuka nimbona umwanya nzabibabwira sha imbaraga zo kubyara ntazihari maze nagafurura we nimbona umwanya nkagaruka nzakibabwira n'abana benda kuvuka y'umugore agiye kubyara se arasinzira agasha nta mwanya wo kwifuza harusoni nta mikino ibibagamo muri ibi ngibi. Niba umugore agiye kwa muganga ngo uyore aha ngaha umugore si yamubwiye ngo genda nihura byara arasinziraga. Wasinzira sha wagera mu rusengero ugaforora rero ijuru rirahangayitse abantu bagiye kurimbuka ni benshi nawe ugafurura wewe ntagire wongera gusinzira. Mu izina rya Yesu bani baho umugisha. None rero Yona abwirizaga keya Bwana yabwirizaga adashaka kuhagera n'uzakira avuga tumva hasigaye iminsi 40 mugapfa mugashira. Aho kugenda iminsi 3 agenda umunsi. Pastor Yona arangije Bwana yicara hariya ngo arebe uko Ninive n'abayirimo bazagenza gute. Ariko ubundi ni wowe ikibazo cyangwa igisubizo muri ritorero uri ikibazo cyangwa igisubizo. Yona uyu nguyu akora hatoya kandi Yona yaraniteguye yuko mu kibwirizwa cye nigitanga umusaruro nyawo yari yiteguye yuko n'ibihemba ahembwa ari buze kubigaya. Niyo mpamvu yakoze hato cyane aravuga ngo hasigaye iminsi 40. Mu yandi magambo yabwirije ari guhimana n'Imana Data wa twese. Reka ngubwire nshuti yanjye nudashaka gukora Imana izawikorera izahagurutsa n'abandi wicariye none umurimo w'Imana urangire ab'Imana bataye ntabwo Imana izabura batahije urudi. Nshuti yanjye ariko umenye yuko ugihumeka uje mu murimo w'Imana Data wa twese. Kino kibwirizwa rero somo rya 8 mbona mu gitabo cyayo na nshuti yanjye umwuka no yikorera umurimo Imana ntabicubahiro. Nutanabwiriza neza nutaje kubareka nguko biri nudatanga impano nguko biri byanjye bikunde impano zizatangwa ibibwirizwa bizatangwa. Turi kumwe hari nutanaririmba amakora arazavuka nandagiye kuvuka nutanajyamo nutanatanga 10 abandi bazayazana. Turi kumwe hari nutanagura n'intebe abantu bazazigura wowe wicariye umurimo w'Imana kandi byanjye bikunde uyu murimo uzarangira abantu b'Imana batahi wabo. Umwuka niyo yikorera umurimo. Imana yarizi abantu bayo bo muri kiriya gihe ntukagira bucira witeka Ninive bemeye Imana batagoranye Imana ihabwa icubahiro. Abindi niwe bemeye Imana icamye ngo abantu baha mu matorero atandukanye bemeye Imana Data wa twese. Abindi niwe Yona yabwirije gake yabwiriza nabi nta byiringiro birimo murapfasha barashize arangije yicarira akora kimwe cya kangahe cya gatatu 2 bya gatatu ntabwo bigeze bumva umubwiriza nka Yona. Ariko kuko umwuka ari wowe wibwiriza nunabwiriza nka korari yakoze ari amavuna hakabatizwa bariya. Reka nongere mbabwire bene wacu kimuvuge ngo harawo mwazanye kuri Yesu ni Imana yabyikoreye cy'ubwiranje. Hari ubwo wumva ko wabaye umubwiriza ubwibone bukagufata buranyumva hari bwambara kugufata noneho rero ni nayo ntandaro yo kugwa uguragwa byarangiye. Niyo mpamvu korari abacunguwe mufite n'izina ryiza Imana ibaha umugisha. Icyampa ngo mukomeze muje mu murimo n'andi makorari arebereho muje mu murimo w'Imana Data wa twese. Icyo Imana igushakaho ni iki ni ukukunyuza muri ubu butumwa ni message Imana ikeneye ku bantu kugira ngo abantu babyumve. Nta kindi guhindura no guhinduka ubiharira Imana n'izabyikorera izahamagara n'abutaruzi. Umwuka niyo yikorera umurimo. Imana yari ihangayitse
ihangayikishijwe yarize abantu bayo bo muri kiriya gihe. Ntuzagira gucira mu iteka ngo bariya ni abasinzi, bariya ni abasambanyi, abo ni abahungu n'abakobwa b'Imana, kandi igihe nikigera bakumva ijwi ry'Imana bazahaguruka baje mu murimo w'Imana. Abemeye rero noneho amakuru yaragiye agera ku baturage b'i Ninive. Twabonye umugabo uri kuzenguruka wageze hariya aragenda aricara, amakuru agera ku mwami. Umwami amenye iyo nkuru maze umwami arategeka. Haleluya! Arategeka aravuga tumva abantu mwese mureke ibi n'ibi, mureke ibi n'ibi, mureke ibi n'ibi. Noneho rero ikibwirizwa cya Yona ntahumure namba twabonye icyari kirimo. Noneho ariko umwami w'i Ninive amaze kumva ayo makuru, murongo waho wa 6, ijambo rigera ku mwami w'i Ninive, ahaguruka ku ntebe ye y'ubwami, yiyambura umwambaro we, yambara ibigunira, yicara mu ivu, ategekana itegeko n'abatware be b'intebe, baryamamaza i Ninive bati umuntu wese, umuntu ungana iki wese, ye kugira icyo asogongeraho, kandi amatungo y'amasho n'imikumbi bye kurisha, kandi bye kunywa amazi. Umurongo wa 8, ahubwo pasitori w'umwami, umwami w'umupagani agiye kubwiriza mu gihe umubwiriza we yari gusinzira, kandi yagiye kubona hari ategereje ibizaba kuri Ninive. Umwami ararangura ati ahubwo abantu n'amatungo byose byambara ibigunira, abantu batakambira Imana. Haleluya! Batakambira Imana bakomeje, kandi bahindukire umuntu wese areka inzira ye mbi. Haleluya! Bwira mugenzi wawe uti rwose Imana ikugirire neza ca, Imana ikugirire neza. Abantu bose mubye n'uwo bicanye inshuti, mwari mubye n'uwo umuntu wese nturi kureba se ako nikeza mu wantu. Noneho rero uyu mwami aravuga tumva abantu bose n'amatungo bambara ibigunira, batakambira Uwiteka bakomeje, kandi bahindukire umuntu wese areka inzira ye mbi. Noneho mubareke n'urugomo bagira, ntawubizi ahari aho Imana yahindukira ikigarura ikareka uburakari bw'inkazi yari idufitiye titurimbuke. Uyu mwami yarabwirije we igihe pasitoro Yona ategereje amaherezo y'irimbuka rya Ninive. Mubwiriza Yona njya mwigiraho cyane. Sinzi niba hari umubwiriza wanezezwa nuko wabwirije abantu bakitanga ari benshi, yaba yahushije intego. Noneho rero burya unabyumve neza, abashabihanye bitaweho baba intwari kurusha abo basanze. Bashobora kuba intwari mu cacumi, bashobora kuba intwari mu ivugabutumwa, n'ibanga rikwiye kwitabwaho. Noneho ku murongo wa 8, aba bantu bose umwami ati nimwiyeze mutakambira Imana, batakambira Imana bakomeje. Aravuga tumva hari ubwo Imana ya Isirayeli noneho rero yatugirira impuhwe ntiturimbuke. Isomo rya 9, isomo rya kangahe? Isomo rya 9 nabonye mu gitabo cya Yona. Imana yaduhamagariye kuyikorera ni umukiza, si umuhozi. Icyaduha twese uwo mutima ngo dukorere Imana. Icyaduha umutima wimenya, umutima wimenya ukicuza, ugahagurukira ukagarukira Uwiteka, dore ko we yiteguye kudusubiza ku cyizere cye. Biradukwiriye rero kugira umutima ubabarira, umutima uhangayikiye agakiza ka bose. Hari benshi bakwemera Yesu nk'umukiza wabo, turamutse twemeye guha ivugabutumwa imbaraga bikwiriye, tugashoramo umutungo wihariye, tugahangayikana n'ijuru ku bapfa badakirijwe, noneho tutanabagezeho. Ibyo biramutse bitubabaje, ijuru ryabana natwe. Hanyuma rero uyu Yona byamunaniye. Noneho rero umurongo wa 10 niho tugeze. Bene data, isomo yanisomye, Imana ibonye imirimo yabo uko bahindukiye bakareka inzira yabo mbi, irigarura. Igenda gute? Irigarura
ireka ibyago yari yageneye tuyabibateza. Imana ni nziza, Imana ni nziza ibihe byose. Imana ibonye imirimo yabo ko bahindukiye, maze Imana ireka ibyago yari igiye kubateza, ndetse hanyuma Imana yigarura. Mu gihe Yona ategereje amaherezo ya Ninive, uko Ninive izarimbuka, yamenye yuko habaye impinduka, yamenye yuko abantu habaye ivugabutumwa yakoze hatoya, umurimo hasigaye Imana irawikorera. Isomo rya 10 nabonye mu gitabo cya Yona, icacu ntigitabe kurwanira uruzi tutateye, uruzi icyo ntikizaba icacu. Tugeze mu gice cya 4 rero, Pastor Yona uhereye ku murongo wa mbere ngo ariko ibyo bibabaza Yona cyane, araraka. Agenza gute? Arakajwe nuko Imana itarimbuye abaturage b'i Ninive, ngo yagendaga ari kubara umunsi umwe, iminsi 2, iminsi 3, 20, 30, hasigaye 10, 5, hasigaye kugeza ubwo hasigaye umunsi umwe. Ntabwo uwo munsi Yona yigeze asinzira, ategereza uburyo umuriro urashishe uratwika Ninive, arawubura. Abonye Ninive ubuzima burakomeje, ntibarimbutse, maze Yona ararakara cyane, ndetse yongeraho n'iki ngiki, arasenga nuko mutari muhari. Dore ko yasenze mu gice cyawe cya 4 ndetse umurongo wa 2, arasenga ati Uwiteka, si icyo navugaga njye wacu cyatumye nshoka mbungire itarushishi, kuko namenye yuko uri Imana igira ubuntu n'imbabazi, tinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi, kandi yibuza kugira nabi. None rero Uwiteka ndakwinginze unyice. Bwa mbere yarakize, arokowe binyuze yuko yisanze mu nda y'iki y'urufi. None abantu barihanye, Imana ntibarimbuye, umubwiriza agenda gutera, ararakaye. Icyo asabye yavuze ati noneho Mana unyice, kuko gupfa bidutira kubaho. Reka mbabwire, ntabwo nzi niba usumwe nigeze mbatiza abantu benshi cyane nayoboraga intara ya Rurembo, ku buryo byageze aho mpagarara nk'igiti, abantu bakaza, yari amavuna yari akomeye, nashatse uwaza kumfasha ndamubura, ngomba guhangana nabo. Abagore batwite ari bari konsa, abagabo sinakubwira, baraza we, kandi hari mu kwezi kwa 3, imvura ni amazi y'umugezi, amazi akonje biteye ubwoba. Ewana imbeho iramfata hera mu birenge. Mbabwira abantu b'Imana, ni umurimo ugoye, ni umurimo uvunanye. Niyo mpamvu abenshi mu pasitoro iyo bageze mu zabukuru ubasanga rimwe na rimwe indwara za rubagimpande nta n'ahandi bazivana, none gukirana n'abizera ari mu babatiza. Icyo gihe ndabatiza abantu bakaza, umakanyira hari ati nyaboneka umwana wanjye ari kurira mu mbereho, tukamubatiza, imbeho irazamukigera no mu mutwe. Naje gusenga abana nkamubatiza. Reka mbabwire ngo kuko uyu murimo ari uw'Imana, Imana yabaye harengeye maze irantangira Bwana. Nuko mutari kubireba, marayika yahagaze ahangaha, aho nari mpagaze mbaba nk'igicinga, ndahagarara maze ndakomera, kuko nari nkomejwe n'Imana Data wa twese. Abantu turababatiza, ariko nsoje umubatizo ntagishobora kuvuga ngo ijwi risohoke kuva aho nari mpagaze. Wari wagira ngo ubutaka mpagaze naho bwafatanye n'ibirenge, gutera intambwe biranga, naho kumbi intoki ziri gutitira, umubiri uri gutitira, imbeho yamfashe inshuti zanjye. Kuva aho ngaho nashimishijwe, abadiyakoni babonye ndagwa muri ayo mazi, baraza barandandata barandandata bamvana muri ayo mazi. Ntabwo nzi niba pasitoro yabatiza kugeza ubwo apfa,
ngo babazwe nuko abantu bihanye. Pastor Rich igihe yabatizaga ahagana mu cya 843 begesha 844 arabatiza kugeza ubwo yavuye mu mazi. Avuye mu mazi afatwa n'umusonga arapfa. Ibindi babwiriye iki? Babwira by'icyo giheho byari bikomeye, ariko burya niyo mpamvu abapasitoro bacu bagomba kugira abagore mwa. Burya nta mugore wa nta buzima. Turabakunda inshuti zanjye. Sinashoboraga gufunga kino gipesi kubera yuko intoki zari zirimo zigenza gutera, zirimo gutitira, ariko umudamu yagomba gukora inshingano ze Imana yamumpereye. Ibyo arabikora, anzanira n'ibikoti ndambara. Ariko reka mbabwire, byageze aho ngo ngeze mu rugo bacana umuriro kugira ngo note, bitewe nuko nari gutitira biteye ubwoba. Mbibabwiriye iki rero? Igihe cyose ugize umugisha akaboneka bakizwa, shima Imana Data wa twese. Uyu Yona ababajwe nuko Imana itashize mu bikorwa wa mugambi wo kubarimbura. Yona aravuga ati icyamibara nuko nagenza gute, nuko nakwipfira unyece. Mbese inshuti zanjye, kugira ngo Imana yigishe Yona aho yari arahangayitse afite agahinda, hari icyo Imana yitereye. Umunsi umwe yateye uruyuzi, noneho Imana imaze kurutera maze izuba rirava ryica Yona. Yona arahangayitse, ari gusaba gupfa, ntabwo yari yapfa. Noneho rwa ruyuzi rufite ibisusa, maze Yona yikinga mu gacucu mwa. Yona aranezerwa. Nk'ejo Imana itegekina uruzi rw'uruyuzi, rimaze kururya uruyuzi ruruma, maze noneho Yona arongera arabara. Ababajwe n'uruyuzi rwameze umunsi umwe, ku wundi munsi rwagenza gute, rukuma. Ababajwe noneho Imana irongera isanga Yona umurongo wa 7 ngo bukeye bwa Imana itegeka inanda urwo ruzi buca rwarabye, maze izuba rivuye Uwiteka ategeka umuyaga wotsa iburasirazuba. Izuba ryica Yona mu mutwe, bituma yiheba, yisabira gupfa. Aravuga ati gupfa bigutera kubaho. Maze Uwiteka aramubwira ati ukoze neza kurakara nuko uruzi rwumye. Aramusubiza ati nkoze neza kurakara ndetse byatuma niyahura. Nanezezwa nuko twakora ivugabutumwa hakaboneka ikizwa, ejo bakazasigara n'abakuru b'itorero. Igihe mwene data azaba atagifite intege, niba ufite imbaraga bazayiyobore, nawe wicare wumve. Icyo cyaba ari cyiza cyane. Wavuga uti wowe Imana ishimwe kuko banagejejeho ubutumwa, nabo basigaye ari abayobozi b'itorero. Uyu Yona aravuga atumva ati nkoze neza kurakara ndetse byatuma niyahura, kubera uruyuzi atagenze gute, atateye. Uwiteka aramubwira ati ubabajwe n'uruzi utihingiye kandi utamejeje. Uruzi rwameze ijoro rimwe ku rindi rukuma. Jewe sinari nkwiriye kubabazwa n'abantu bangana kuriya, agahumbi n'ibihumbi 100 n'inzovu 2 n'ibihumbi 20, abandi 120 basaga bataze gutandukanya indyo n'imoso, hakabamo ngo n'amatungo nganiki menshi. Ibyo byagombaga kubabaza Imana Data wa twese. Nyamara ndumva rero hirya no hino birakwiriye yuko nje namwe tuje mu murimo w'Imana Data wa twese, kugira ngo abahungu b'Imana n'abakobwa b'Imana tujemo neza. Uwiteka ati ibyo bikubabaje, kuki bikubabaje kandi warabisanze? Nkanswe nje n'umuntu naremye akaba adakijijwe. Niyo mpamvu rero ndararikira bizera mwese muri aha ngaha ngo muhaguruke mwijwi rimwe 27 tuje mu murimo w'Imana. Guhera uyu munsi wa none buri wese asaba Imana imuhe wo yagarurira ku mukiza, kandi Imana itewe kubana natwe. Nabizera bangahe bumva baje muri uyu murimo? Rambura ikiganza rwose ko mwaje muri uwo murimo w'ivugabutumwa. Uwiteka agerere buri wese ku mwuka w'urugero rukwiriye turahamagariwe. Twese duharanire kuba igisubizo muri uyu murimo mu izina rya Yesu. Amen.